Nyuma y'igihe kinini hari habaye conclave yatangiye ku itariki 7, bari gushaka kugira ngo hatorwe papa mushya wasimbura Papa Francis uherutse kwitaba Imana ku myaka 88. Ndetse nibwo hari hatangiye conclave yo kuba batora, cyangwa se conclave yari bubashe kuba bari butore papa, bikaba byabashe no kuza kugoranamo kuko hagiye hagaragara umwotsi inshuro nyinshi zigiye zitandukanye bari gushaka papa. Ariko nk'uko nari nabakorera ikiganiro, nari nabakoreye imbere yaho gatoya, nababwiye ibya papa n'ibindi byinshi. Ubu rero mu kanya gaciyo kano kanya nibwo bamaze gutangazwa papa mushyashya, akaba ari ndetse n'umunyamerika wamaze ku mateka yigeze abaho. Nibwo habashe kuba haboneka papa w'umunyamerika yitwa Robert Prevost, akaba ariwe papa wa mbere ubashe kuba nanone w'umunyamerika babashe kuba bashyiraho, bakaba bamuranze kano kanya, akaba agiye ahabona cyangwa se abantu benshi bagiye kumubona, akaba agiye kuba papa nyine bamwita ngo ni umushumba mukuru wa Kiliziya Katolika ku rwego rw'isi. Ko kubizera ba Katolika babifata nk'aho ari we wavuga ngo niwe ubasabira, abenshi niko babyita. Baramuzanye afite ibineza neza n'ibyishimo. Rero kano kanya nibwo agiye kuba yatangisha ijambo rikuru imbere, ni ijambo batanga mu rurimi rw'ikilatini. Iri ni rimwe mu ijambo ari gutanga. Eminentissimum, eminentissimum, ac reverendissimum Dominum, Dominum Robertum Franciscum, Sancte Romane Ecclesiae Cardinalem Prevost. Qui sibi nomen imposuit Leonem decimum quartum. Urabona neza ko ari ahantu hateraniye abantu benshi nyuma yo kuba atangaje ijambo rya mbere, nk'uko nababwiye yitwa Robert Prevost. Uyu niwe wa mbere ubashe kuba yatorwa, babashe kumwerekana ubwo andi makuru yandi ari bubashe kuba yagaragara. Yari Cardinal rero Robert Francis Prevost, niwe niryo zina bamuha, niryo zina rye ngo ni Robert Francis Prevost, niryo zina rye yamaze kuba kano kanya, amaze kuba ariwe waba umushumba mukuru wa Kiliziya ku rwego rw'isi nk'uko babyizera. Akaba ngo yarafashe izina ryo bita ngo ni Leo wa 14, Pope wa Leo wa 14. Kandi ikindi uyu nguyu akaba ari umunyamerika, ni umunyamerika wa mbere ubashe kuba yaba papa. Ikindi yamaze igihe kinini akora ibijyanye n'umurimo we, cyane cyane muri Latin America, ndetse cyane cyane muri Peru no muri Paraguay. Ikindi yaje kumara igihe kinini muri Latin America, kandi ngo akaba yarigeze kuba n'umushumba w'iwabo bita ngo ni Chiclayo. Aho ngaho naho yakoze ibyo bita ibyo, aho yagiye aba nyine ayobora iyo matorero yabo yo muri Katolike muri Peru. Ikindi ngo yaje kuba yayobora abo bita ngo ni aba Augustinian, abapadiri b'icyo gihe yaje kuba yabayobora. Ubu kano kanya rero niyo makuru abashe kuba yasohoka kuri papa umaze gutorwa. Ibindi byose twaza kubivuga nyuma mu nkuru ziri buze kugenda zikurikira kuri YouTube channel yacu. Nongera mbabwire bimwe mu bintu cyane cyane kuri Papa Francis byagiye bivugwa, abantu benshi bavuga ati niwe papa wa nyuma, nta bundi papa buzabaho. Bababeshye. Kandi imyizerere yacu burya ntabwo twebwe igendera ku kuvuga ngo hazatorwa papa uyu n'uyu n'uyu n'uyu, bababwira ibi n'ibi n'ibi. Reka ibindi ndibuze kubita mu kiganiro gikurikiraho.